Shalom, shalom. Ndabasuhuje mu izina ry'Umwami Yesu Kristo aho muherereye hose. Ubuntu n'amahoro by'Umwami Yesu bibane namwe. Ikimeke kibatondeho ndabasengeye. Yehore kuri mwebwe kinetesha ubuzima bwanyu ngo bubyare umusaruro w'akataraboneka. Mu izina rya Yesu Kristo. Oh, glory, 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 glory. Data ni mwiza ibihe byose. Data ni mwiza ibihe byose. Utarabibona ubu ejo uzabibona. Niba utarabibone utazabibone ejo uzabibone ejo bundi. Ariko nabwo ntibivuze ngo nimvuga ngo utarabibona ntibivuze ngo azabikora. Oya ntago azabikora yarabikoze. N'uyu munsi ni ufunguka amaso wabona ko ari kubikora. Ubwo ni kuvuga ngo kuba utarabibona uyu munsi ubwo igihe uzafungukira amaso nibwo uzabona neza. Ariko ubundi hahirwa uwafungutse amaso akabona ineza y'Imana umunsi ku wundi. Reka mbereke ikintu. Dawidi yarahanuye aririmba cyane, urumva kuko ni Zaburi. Aravuga ngo hahirwa Uwiteka atabaraho ibicumuro bye ngo kandi ibyaha bye bigatwikirwa. Si yaravugaga ati umuntu uzageraho atabarwaho ibicumuro bye ibyaha bye bigatwikirwa ngo uwo muntu arahirwa. Oh my God, noneho mbwira twebwe muri iki gihe uzi uko bimeze. Ntabwo ibyaha byacu Uwiteka ntabwo Uwiteka yahisemo kutabaraho ibicumuro byacu kuri twe mu byaha byacu bitwikirwa, ahubwo ibyaha byacu yabikuyeho. Yabikuyeho. Now, Dawidi we yavugaga ngo uhirwa, uyarahirwa Uwiteka atabara ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Noneho wowe ntabwo ari muri iyo pozisiyo yo kutakubara ibicumuro byawe ngo ibyaha byawe bitwikirwe. Ibicumuro byawe yabikuyeho, ibyaha byawe yarabihanaguye. In fact, uretse n'ibyo kubihanagura, yafashe gukiranuka kwe arakuguha. Niba Dawidi yaravugaga ngo bitwikiriwe gusa urahirwa, bitwikiriwe gusa urahirwa kandi bitakubazweho nubwo byaba bihari urahirwa, noneho utekerezaho, noneho nabitubaraho nanubwo abidutwikiraho bitwikiriwe, ahubwo byakuweho kandi abisimbuza gukiranuka kwayo kwe muri twebwe. Mbwira, niba yahirwaga kuri rwa rugero, wowe uhirwa inshuro zingana iki? Niba uwo bitwikiriye ahirwa, wowe noneho yabikuyeho, kuko ntabikubonaho na gakeya, kuko uri muri Kristo Yesu kandi yasimbuje ibyari byaha gukiranuka kwe muri wowe. Duheshwa no kwizera. Mbwira, uhirwa bingana iki? So now, niba ubuzima bwawe budahiriwe, ndakubwiza ukuri suko ataguhiriye, suko ataguhaye umugisha. He has not blessed you. Yaraguhaye umugisha. Ikibazo kiri ngo ntabwo uri kubona ko yaguhaye gukiranuka guturuka kuri we. Ibyo bikugira uwahiriwe nk'ubwe zitabari kugeranije n'ibyo Dawidi yavugaga. Ndakubwiza ukuri ngo niba uwo bitwikiriye Dawidi yararebaga aravuga hahirwa Uwiteka atabara ibicumuro byabyo bigatwikira. Mbwira noneho abo yabikuyeho. Umwana w'intama w'Imana ukuraho apana utwikira, ukuraho ibyaha by'abari mu isi, ukaba uri mu bahishuriwe ko yabikuyeho, wananze ukavuga ngo nuhirwa. Urumva icyo atari ikibazo gikomeye? Si cyo ukeneye si amasengesho rwose ngo agufashe guhirwa n'inyatsi ngo yarakwishe? Oya, icyo ukeneye ni uguhumuka amaso, ni ugufunguka amaso ngo ubone uburyo uhirwa inshuro zirenze izo wasengera cyangwa ibyo wakwifuza. You see now, uri kubona ministeri ya Paul, muri kubona ibyo turi gukora. Ibyo turi gukora is to open your eyes, ni ugufungura amaso ngo ubone uburyo uhirwa birenze n'ibyo Dawidi yahanuraga. Kubera iki? Wowe ni wacu ntabwo ibyaha byawe byatwikiriwe, oya, yabigukuyeho. Aya. So kugeza umunsi uzavumbura kuhirwa, nawe kugendera mu buzima bw'abahiriwe bizaba ikibazo.
uzahita ubigira isengesho ngo ariko ngiye ko mbona ntahiriwe. Ese ni ikibazo cy'uko utahiriwe cyangwa se nk'uko bivuze ni uko utabona ko wahiriwe? Wari uzi icyo ukeneye? Ni uko ubona ko wahiriwe, nicyo cyonyine ukeneye. Dushaka gusengera amasengesho y'iminsi igihumbi, ntibigire icyo bihinduka. Buriya niyo mpamvu niyo dusenze riba mujya mwumva isengesho mbasengera ni rimwe, ririmo umujyo umwe. Ngo nicyo Pawulo avuga ngo ndabasengeye ngo amaso y'imitima yanyu aweze mumenye. Ese buriya nicyo mba ndi gusengera kugira ngo niba hari n'isengesho ndi gusengera no kugira ngo wumuke amaso urebe ibyo ufite? Nawe ndi kugusengera ngo Imana iguhe umugisha, ndi gusengera ngo Imana igufungure amaso ubone umugisha wahawe uwugenderemo. Nuko bimeze kuko nk'ubu ntabwo Kristo agiye kubabarira yarakubabariye, ariko ni iyo ufungutse amaso uhishurirwa iby'imbabazi ze, uhishurirwa iby'umusaraba, uhishurirwa iby'igorogota, uhishurirwa iby'urupfu rwe n'umuzuko. Iyo ibyo bintu bihishuriwe niyo ntsinzi yawe, niko gakiza, niko kunesha kwawe, niko gukira kwawe, niko kuruhuka kwawe. Uri kubibona noneho? So si ibintu bishya turi kugukorera, ni ibintu turi kugusabira kugira ngo ufunguke amaso ubone uburyo wahiriwe. So njyewe sinatumwa ushaka kuvuga ngo najye aha baransengera biranga, njya hakurya baransengera biranga, njya hehe ni hehe ntagiye ngo bansengere biranga. Na icyambere ni uko udakeneye gusengerwa. Ni naho bigeze, si ikimenyetso, ni ikimenyetso kikwereka ko udakeneye gusengerwa. Ubwo sindi kuvuga ko abo bantu badasenga, ni kuvuga yuko bakoze umurimo wabo impamvu bitakunze ni kimwe. Ntabwo icyo ukeneye ari isengesho, ari ugusengerwa muri uwo mujyo, muri ubwo buryo ubitekerezamo. Icyo ukeneye ni ugusuzuma ubundi ikibazo ufite ni ikihe. Ese ubundi nta nubwo ari byiza ko umurwayi aza ngo narangiza abwire muganga, amubwire ati turabizi muganga ntwaye gutya na gutya na gutya mpiye imiti. Ntabwo ari wowe utegeka muganga cyangwa ubwira muganga icyo iki imiti agiye kuguha. Muganga azi, agomba kugusuzuma. Niyo mpamvu diagnosis ari ngombwa, ngo usuzumwe unarebe ikibazo ufite, kushaka gusanga uri kwiteranya ikibazo ufite ugira ngo ukeneye amasengesho menshi, kumbe siyo ukeneye. Diagnosis rero iyo bagusuzumye nubwo tubona ikibazo gihari. Kuki imiti uhora uyinywa ntukire? Kuki iriya wayinyoye ntukire? Si urutekereza ko ariyo ukeneye? Na muganga burya aragupima kugira ngo abone uko aguhindurira imiti yamaze kubona kuki iyi miti idafata. Warasuzumwe neza usanga nicyo kibazo ufite, cyangwa uri kwitiranya ikibazo ufite? Nayo mpamvu uri gusufura cyane. Abantu benshi na nubwo bakeneye gusengerwa mu buryo babitekerezamo, bakeneye gusengerwa ngo bahumuke amaso, ndagira ngo icyo muri kucyumva, ngo bahumuke amaso babone ibyo bafite. Ushobora gusengera umuntu mu ntoki ze afite imfunguzo arizo ari gushaka, mukajya musenga Mana twereka nako ukavuga ngo Mana waduhaye izi mfunguzo, washize waduhaye izi mfunguzo tugashobora gufungura ruya rugi, wadufunguriye ruya rugi, wadufunguriye. Kumbe icyo ukeneye ari ukubona ko imfunguzo ziri mu biganza byawe, ari wowe gufungura uru rugi. Wari wa nese uramutse ubonye urugi rukinze, sibyo? Ariko ukaba ufite umuntu yagwaye imfunguzo mu ntoki, hari ubwo bigoye? Nta kigoye kirimo, wahita ukora icyo, ufungura urugi. Kuki se uri gusenga ngo uhabwe imfunguzo? Impamvu ni uko utazi ko mu biganza byawe Imana yashyizemo imfunguzo. Nimbabwira ngo isengesho rikeneye rero gukorwa, si iryo kugira ngo Imana iguhe imfunguzo nyine. Niyo mpamvu twagusengera turi benshi cyangwa imyaka myinshi. Ukuri kuri ngo reka dusuzume ikibazo, n'icyo ukeneye no guhumuka amaso, no guhumuka amaso. Pawulo yarabimenye ahindura isengesho asengera Abefeso, arabwira ibintu ngiye kubabwira ni ukubasengera gusa ngo amaso y'imitima yanyu aweze mubone ibyo mwiringizwa n'iyabahamagaye. Murebe ibyo yabahaye, murebe mumenye imbaraga zikorera muri mwebwe. Simple. Iki rero nicyo dukeneye ngo dukure, tuvumbure ko ibintu biri mu biganza byacu Data yabiduhaye. Remember, uzazamuka ku rwego rw'ubukure igihe uzaba utangiye kubona ko what is true of him is true of you, what is true of Jesus Christ is true of you. Iby'ukuri kuri Kristo nibyo by'ukuri kuri wowe, kuko nicyo bivuze kwiyunga no kubumwe nawe. Igikuta yagikuyeho nk'ikimenyetso cy'uko yunze natwe. Nanone reka mbereke indi analogi. Yohani igice cya 12:20,
na gatatu haravuga ngo Yesu arabasubiza ati giye kirasoma umwana w'umuntu ahabwa ubwiza bwe. Mu rusengero hari mu rukuta rwatandukanyaga abayahudi ndetse n'abanyamahanga. Indi analoji ubundi buryo twabizanamo twabigaragazamo nuko kuva kera hariho abitwa abashyitsi, abantu bari bameze nk'abashyitsi n'abimukira. Ku bijyanye n'amasezerano ndetse n'ubwiza batari bemerewe kubona cyangwa batashoboraga kubona, ubwo ndi kuvuga iby'icyo gikuta cyari mu rusengero. Hanyuma Kristo Yesu mu kuvuga ngo igihe kirageze ngo ahabwe ubwiza bwe, ari gushaka kwerekana ngo iki gikuta kigomba gukurwaho mu bwiza bwanjye, ku buryo abantu batongera kuba abashyitsi ku bijyanye n'ubwiza bw'Imana, ahubwo basabana nanjye mu mwuzuro w'ubu bwiza nanjye ndimo. Mwibuke Yesu yari hakurya, noneho ngo haza abagabo basanga b'abanyamahanga, harimo Abagiriki, hari Abagiriki mu baje gusenga mu minsi mikuru, basanga Filipo w'i Betsaida i Galilaya, baramwinginga bati mutware turashaka kureba Yesu. Ngiki ki nanone Yesu yashaka gukura? Kubera iki bavuga ngo mutware dushaka kureba Yesu? Filipo ninde hano? Filipo ni iki hano? Kuki ariho ufite access kuri Yesu, bo badafite access kuri Yesu? So kimwe mu byashaka aravuga ngo nawe igihe kirageze ngo mpabwe ubwiza bwanjye. Kubera iki? Nta muntu n'umwe ukwiye kubura kumbona, ukwiye kugira inzitizi yo kumbona. Buri wese agomba kumbona, buri wese agomba kumbona, buri wese agomba kumva ubwiza bwanjye, buri wese agomba kubona imbabazi zanjye bidaciye mu bantu, ahubwo ari njyewe direct. Imbabazi zanjye zigomba kubasangizwa bidaciye mu wundi muntu, ahubwo biciye muri njyewe njyenyine. Muri kubona indi analogi, irindi shusho, basanga Filipo w'i Betsaida y'i Galilaya, baramwinginga bati mutware turashaka kureba Yesu. So ahindutse umutware, kuko ngira ngo wagira ngo niwe wenyine wemerewe kureba Yesu, bo ntibemerewe kumubona. Muri kubona impamvu iki gikuta kigomba kuvaho? Nanone kirarepresenta ko hari icyazitiraga abantu kubona ubwiza bw'Imana. So kigomba kuvaho, kigomba kuvaho. Urukuta rwose rutuma batabona ubwiza bw'Imana rugomba kuvaho. Yesu bumve ngo Filipo araza bibwira Andrea, Andrea na Filipo nabo baraza babibwira Yesu. Why that? Kubera iki cyo kintu? Kubera iki cyo kintu hari abantu bagenda kumvugira kuri Yesu? Why not me? Kuki njyewe nasabana nawe direct? Yesu arabasubiza ati bumva, igihe kirasohoye ngo umwana w'umuntu ahabwe ubwiza bwe. Kuki muri kuza kumbwira iby'abo banyama? Nabo ni abanjye, nabo ni abana, ariko bakwiye kubimenya. Hari ikintu kigomba kubaho, hari kigomba gusenyuka kugira ngo nabo basingira ubwiza bwanjye, nabo bumva ubwiza bwanjye. Nta rukuta, nta ubahagaze hagati yanjye, nta uhagaze hagati yanjye nabo. Bari kubona nanone iki gikuta mu rusengero kishatse kuvuga ngo ubwiza bwose bwa Kristo bugomba kugera kuri bose nta tandukanizo rihari. Nicyo yashakaga. Igihe rero kirageze, Yesu arasubiza, igihe kirasohoye ngo umwana w'umuntu ahabwe iki? Ubwiza bwe. Mu bwiza bwe niho twese tubonera ubwiza, nta tandukanirizo, nta munyamahanga, nta muyahudi, ariko kandi nta uri hagati yacu n'Imana. Nicyo gituma niwumva ibyo ndi kugufasha gukora, kubona, ndi kugufungura amaso ngo ubone ko Imana iri kumwe nawe, nabwo iri kumwe nanjye kurusha uko iri kumwe nawe. Itandukanizo rishobora kuhaba ni uburyo mbizi, wowe ukaba utabizi. Ariko ni inshingano zanjye nk'umuyobozi, ni inshingano zanjye nka pozisiyo ndimo, ni inshingano zanjye nk'uko twabibonye ko ubundi umuntu wese uri muri pozisiyo y'ubuyobozi ni responsibility, kugira ngo nawe ngufashe mu muryango wa data turimo twese, ngo ukangukire kumenya ko nawe ari kumwe nawe, nawe ari muri wowe, nawe ashaka gusabana nawe, nta tandukanirizo, nta kintu kiri hagati yawe nawe, nawe kibatandukanye. Igikuta cyo mu rusengero cyakuwe. Shalom, shalom. Let's see.